Kuwa gatanu ukwezi kwa gatandatu ni tariki ya 10/2022. Uyu ni umunsi w'ijana na 161 w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza isezerano ry'umunsi. Humura umuntu wawe ari mwijuru muzongera kumubona. Abitesalonike ba mbere ibice 4 umurongo wa 16 n'uwa 17. Kuko mwamubwe azaza amanutse ava mu ijuru aranguruye ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana, nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Hari umuntu ugizigiye kirekire yibaza niba umuntu we azamubona mu bwami bw'Imana, niba ararangije ari mu bwami bw'Imana. Imana yambuye nkuganiriza uyu munsi iri jambo rivuga ngo humura uwo muntu wawe ari mu ijuru kandi uzongera kubonana nawe. Reka dusenge kugira ngo ibyiringiro byawe bibe nk'igitsika umutima. Mana ndagushima ko ubwa uzamana kuva mu ijuru uzarangura ijwi ryawe n'iryamara ikukomeye abapfiriye muri wowe, harimo n'umuvandimwe, harimo n'ababene data. Mana uwo munsi bakazazuka, bakazuka n'umubiri mushya, hanyuma na mwene data nawe akazazamukana nawe mu bicu, bakabana akamusanganira bakongera kubonana kandi. Urakoze ko azongera guhura nawe ukawumara agahinda yamuririye igihe kirekire. Amen.